Nongeye kubasuza mwese mudahwema gukurikira ibiganiro bya Top 2022 Media. Uyu munsi amakuru yacu reka tuyahere hano mu Rwanda. Muri Mutarama uyu mwaka umushumba mukuru wa Paruwasi ya Remera mu itorero ry'Abangilikani mu Rwanda Reverend Dr. Antoine Rutayisire yasabye abakobwa cyane cyane bitegura kubaka imiryango kwitwararika ku myambarire isigaye ibaranga muri ibi bihe. Ati abakristo murambabarire kuko ngiye gukoresha amagambo wundi nakoresha hano. Turambiwe kubona pornografi mu rusengero. Yakomeje agira ati umukobwa araza akaza yambaye bwa buntu wamubwira ngo azamure ukuboko ibintu byose bigasohokamo ukaribona uko ryakabaye uko byuzuye. Revera Pastor Rutayisire yagaye iyi myitwarire avuga ko ikwiye guhinduka abagana urusengero bakaza bambaye bikwije by'umwihariko abakobwa bagiye kurushinga bakambara amakanzu abakwiriye. Ati umukobwa wese ajya akora ibishoboka byose amenye ko ikanzu ye y'ubukwe ifunze hejuru. Rutayisire yakomeje avuga ko imyambarire itikwije ishobora kubangamira umukozi w'Imana uri kuganira n'abakristo abitera ishyano y'umuntu umubwiye ngo azamure ukuboko ikanzu ikamanuka ukareba hirya kugira ngo abanze azamure ikanzu. Ibi bigasa n'iby'umupasteri uzwi muri Nigeria akaba n'umuyobozi w'itorero ryitwa Mount Zion Faith Ministry Mike Bamiloye yabajije abagore bari bambaye imyenda ishotora abagabo mu byirari by'ibitsina niba ari abicanyi babitorwe. Uyu mupasteri nyuma yo kubyitegereza akabyibazaho ku mbuga nkoranyambaga yagize ibyo abaza abagore. Yavuze ko yibaza impamvu ituma abagore baza bambaye gutyo mu rusengero. Yavuze ko bigaragara ko ikiba kigamije ari ukwica. Yakomeje ababaza agira ati ukambara imyenda ikurura abagabo mu rusengero ukabyina wigaragaza mu kenda kagufi n'inkweto ndende wambaye nk'umwicanyi. Murabicanyi batojwe, murabicanyi bakodeshwa. Pasa Mike Bamiloye avuga ko kandi abagore babambaye gutyo niyo bari kubyinira Imana. Byakomeye kubera ibura ry'udukingirizo. Abakora umwuga w'uburaya batangiye kwigira inama yo gufura urwakoreshejwe. Batangaje yuko ubu kubera ibura ry'udukingirizo basigaye bafura uko bakoresheje bakongera bakadukoresha indi shuro kubera ibura ryatwo. Abafite izi mpungenge baratabaza ubuyobozi ngo bugire icyo bubikoraho kuko bitabaye ibyo habyarwa inda nyinshi zitateganyijwe akagaragara n'umubare w'abantu benshi bandura indwara zandurira mu busambanyi. Umuyobozi ushinzwe serivisi z'ubuvuzi mu ntara ya Busia hano mu gihugu cya Kenya General Rose Ambushi yavuze ko ibura ry'udukingirizo ryatewe no kubura kw'inkunga z'amahanga. Sinkeneye uwo kunezeza mu buriri kuko ndabyikorera. Umuhanzikazi wo muri Uganda Sheebah Karungi avuga ko we adakeneye umuntu w'igitsina gabo ngo amumare irungu ryo mu buriri kuko nawe mu buryo atavuze abyishoboreye kandi yihagije. Queen nkuko akunze kwiyita yatangaje ko ibi yabisubizaga umwe mu bakunzi be bamukurikira kuri Instagram warimubajije ngo ariko mu by'ukuri n'uwuhe mugabo muryamana. Nibwo yaje kumusubiza gutyo bituma n'amagambo y'uyu mukobwa uko bisanzwe bamwe bongera kugaruka ku makuru yakwiriye muri rubanda ko yaba ari umutinganyi aryamana n'abakobwa bahuje igitsina. Uretse kuba yaragiye avugwa mu nkuru zo gukwara abakunzi b'abandi bakobwa na gihe yigeze ajya ku karubanda ngo agaragaze umwe mu bahungu baba bakundana. Bamwe batangiye guha ibipupe ishingano za mutima w'urugo nk'uko tubikesha ikinyamakuru Daily Mail. Ikigo Excellence gikora ibipupe by'igitsina gore ngo kirimo kubona abakiriya benshi kuko abagore bakomeje kuba bake cyane ugeranyije n'umubare munini w'ababashaka. Aha ni mu gihugu cy'Ubushinwa. Wu Zingeliyanga ushinzwe kwamamaza muri kino kigo yavuze ko umubare w'abashaka ibi bipupe urimo kwiyongera cyane. Avuga ko kandi uretse kuba ibi bipupe byarakozwe hagamijwe kumara ipfa abagabo, hari n'ibindi bishobora gukora nko kuganiriza umuntu n'indi mirimo yo mu rugo nko koza ibyombo n'ibindi. Ibi bipupe bikoreshwa na internet yihuta cyane ifashwa na nyiracyo kugikoresha icyo ashaka. Ibi bipupe kimwe mu Bushinwa gihagaze amayelo agera ku 4,000,000 tuyavunje mu mafaranga ya hano mu Rwanda yasaga miliyoni enye zose ku gipupe kimwe gusa. Ndakumira koko. Komeza ukore share ukane subscribe niba utarabikora kugira ngo ukomeze kubana natwe kuri Top 2022 Media. Nirwa Hakizimana Emmy, mwakoze kubana natwe. Shalom.